ese koko Scovia Mutesi azarimbuka ntazajya mu ijuru? Mutesi? Scovia? Izina ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Aya, aya. Ukuntu binagaragaraho si n'urusengero, ni inzu isanzwe ifite flo imwe yo hasi no hejuru, hamwe hasi hakorera indaya, hejuru hagakorera abasenga. Nk'uko mubibona rero, ntabwo nzi gukina neza basket. Iyo niyo mpamvu nari nazindutse kugira ngo coach wanjye anyigishe gukina basket. Ngira ngo mwarabibonye ko muri iyi minsi ibintu bya basket mu Rwanda ari ibintu bigezweho cyane. Ariko nawe ari mu nzira y'abasaba ubugingo, ntabwo ari mu babuta. Umuntu nataza kusaba imbabazi ntazajya mu ijuru. Yego. Ni ryasose. Niba utazi ko basket igezweho mu Rwanda, ubwo wasigaye inyuma nk'ikote. Ujye gushaka amakuru ku gihe. Ujye mumenya amakuru ku gihe. Gusa nubwo nazindutse ngira ngo mpindure amateka nanjye niga basket, ntangirenge nkadunda neza nza kwishyire mu ndani, ntabwo byangendekeye neza kubera ko umukoci yambere yakasa mutwe. Ubu mugiye gutangira kuvuga ngo impamvu ngo umukoci yabaye akasa mutwe ko ntambaye imyenda ya siporo, ngo ni uko namwishyuye minerivare, izindi mpamvu zitari zo. Ibintu by'isi tubyirukaho ariko bizarangira tubisize. Mvuye mu gitondo jugujugu kibuno mpamaguru, ninduri hasi ninduri hejuru ninduri ku muvuduko, ngira ngo ntakereza coach, namwe murabizi baba bafite n'abandi bakiriye. Uvuye gusenga cyangwa uvuye gusambana? Nikubita kuri coach, the coach ngaho nahageze rwose meze neza, ngaho atangira unyigishe basket nanjye menye kudribble. Mbona afite agahinda, mbona yakonje, mbona yasuherewe, nuko nanjye niko kumubaza nti da coach ko mbona wasuherewe, coach ko mbona ufite agahinda, wagize ikihe kibazo? Nuko coach ahita ambwira ati Ntampaka hoya, ntabwo rwose Scovia Mutesi ararimbutse karabaye. Nanjye ni Scovia Mutesi sarimbuwe n'iki? Nuko coach ahita anyereka aka kantu kari koroje ngaho namwe nimwiherama. N'ubugingo buhoraho Mutesi nabwo afite, kugeza umunsi azasanga nk'umutambyi akansaba imbabazi. Nuko nanjye n'akababaro kenshi akajinya gatangira kuza ko coach wanjye yababaye kandi agombaga kunyigisha, maze niko kuvuga nti none si umuvandimwe ubundi arashaka kumurimbura niwe mana? Nuko coach ahita ambwira ati he, ese ntiwabimenye? Ati bahawe ubutware, dore ngo uyu na Apotre yabihamije. Nk'uko uzi leta igira ubutware mu by'isi bisanzwe, nawe ko uzi Imana ku by'ijuru n'ubugingo n'umugisha na karande, nabo uburyo ujya umenya ko hari ubutware bahawe. Waje nje kwiga basket mba ntangiye guhinduka umukansara, maze ibintu bimaze kunshanga, bimaze kumvanga, kuba na coach byamuvanze bitangiye kutuva, ngavanga twembi tugahinduka imvange n'uruvange by'ibivangitiranye bivangavanze. Wambwako? Niko kubaza coach nti ariko ubundi coach Scovia Mutesi arimbutse wahomba iki? Nuko coach ahita yirakaza n'ibikabyo byinshi ati ariko Ntampaka, why are you running? Ni ikigoryi n'igicucu inyana y'imbwa wa mugingo. None umuntu nk'uriya uvugira abantu niba atagiye mu ijuru, ubwo njyewe utabavugira icyizere naba nsigaranye ni ikihe? Nuko maze kumenya ko ikibazo cya coach ari uko yifitiye ubwoba ko nawe ashobora kutazajya mu ijuru, nahise mubaza ntari ku wundi coach, akababaro kawe kari gukemura iki muri iki kibazo?
nuko nkivugisha uko tugambo ntari nagera kuri zo numva nk'isuki mu maso hazamo ibishirira mu matwi hazamo injere numva biramvanze numva ntangiye kuzungure numva ntangiye kuzungera urabona kwa kundi umuntu wateye makana bari kuzungera maze niko kuvuga nti ariko ubundi uretse n'iby'iyi saga ubanza ibintu byo gukina amabasiketi nari nkwiriye kubyihorera ahubwo nkatangira kwigira gucanga ibintu by'amakarate kuko urabona ko gishobora kuba ari cyo kibazo mfite cyane cyo gucanga ibintu by'amakarate kurusha uko wenda najya kubyigira iby'amabasiketi ndongera ndamubaza se niba wemera ko ijuru ribaho wumva bisaba iki kugira ngo umuntu ajye mu ijuru koci ati njye ntabwo nigeze mbona umwanya wo kubisoma mu bitabo by'iyobokamana njyewe nkurikirana gusa iby'abakozi b'imana bavuga urumva koci nubwo acanga amakarata agacanga amabasikete ariko nawe ino mace yamucangacanze niba rero nawe ino mace yagucangacanze nk'uko yacanze koci inama nakugira ujye usoma ibitabo wumve radiyo iwanyu se muracyarya imbwa nka kera amba naguhereyeho iyo mba ndya imbwa ese koko Scovia Mutesi azarimbuka ntazajya mu ijuru Pasiteri Dr. Antoine Rutayisire aratubwira ibyo kwitondera ku muntu ushaka kujya mu ijuru reka ntangire mwiyumvire ntabwo ushobora kubumba umunwa ngo hanyuma uhage ibiryo bikuri imbere ukura kubwo gusenga ntabwo ari ukwiga kuvuga amagambo menshi ahubwo ni ukwiga kugira amasengesho afite icyo avuga icya mbere ni amasengesho aramye Imana ngayo nguko rero ibigeragezo ntibizabura kuza ariko ubizana azabona ishyano nababwiye ko iyo Imana itangiye gukora Satani aba exposed